الحمد لله الذي هدانا إلى صراط مستقيم وأمرنا أن نتبع أوامره في كل وقت وحين وأن نجتنب ما نهى عنه من ظلم وضلال وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن حبيبنا وسيدنا مصطفى محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من شرعه مستقام ترشي من الله سبحانه وتعالى الله kubwe muheze urukundo afitiye abagaragu bebeza yatuyoboye inzira itunganye ndetse biba n'umugenzo nihame ko igihe turimo gusara natwe twibuka kubisaba ko Allah subhanahu wa ta'ala komeza kutuyobora hidaya kuduha hidaya na tawfiq yo kuba mu nzira itunganye inzira yabo yahaye imano kandi tugasaba Allah ko aturinda kuba twajya mu nzira yabo yarakariye babandi banze kuyoboka ndetse Imana ikavuga ko yabarakariye kubera ko bari mu buyobe nta yindi Imana mukuru uretse Allah subhanahu wa ta'ala ndetse na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni intumwa y'Imana akaba n'umugaragu wayo amahoro ya Allah subhanahu wa ta'ala ni muheze bikomeze kuba ku ntumwa Muhammad we n'umuryango we n'abiwe n'abakurikiza yo kugeza ku munsi w'imeruka nk'uko rero byateganyijwe uyu munsi turatangira isomo ku bijyanye amasomo yibutsa akanakangura abayisilamu gusobanukirwa no kumenya amahame n'amategeko shingiro atuma ibada zacu zigera agaciro iswala yacu zaka yacu sadaka dutanga sawumu n'izindi ibada dukora zose nuko Allah subhanahu wa ta'ala yazitegetse zikaba zifite amategeko azigenga zikaba zifite amahame azigenga ndetse n'imirongo cyangwa se imigenzo migari intumwa Muhammad yigishije kugira ngo abantu barusheho kunoza idini yabo n'imyemerere yabo ngarutse ku byo imama tubyiye isomo bita fiqhi njye ndahera mu musigiti ntago njya mu bintu biri hejuru cyane ni isomo ryigwa mu mategeko ariko ni fondasiyo ni umusingi wo kumenya Imana mu buryo bw'amategeko inwa Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaravuze ati man arada Allah bi khayran yufaqihu fi din wo Allah haya amahirwe akamuha ibyiza amushoboza gusobanukirwa idini ye kuba ngo udasobanukiwe idini nta handi usobanukirwa ni amategeko yaba amategeko agendanye n'imyizerere amategeko agendanye n'imyemerere amategeko agendana n'ibikorwa umugaragu agomba gukora n'ubwo buryo nimba rero ibyo utabisobanukiwe nibyo ushobora kuri umwisilamu utabisobanukiwe ariko igihe kikakubwira ngo igihe kirageze kubisobanukirwa kugira ngo ube umugaragu mwiza imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala ubushize narababwiye hano nabo twari kumwe isilamu iruzuye ntabwo ikeneye ngiye ko nyivumburira
ntabwo ikeneye ko mpimba mu myaka 23 Nabi Muhammad Islam yarayigishije kandi rusuye ibikubiyemo kumenya imana birahari ibikumiyemo kumenya indangagaciro z'intumwa Muhammad arizo twita sunna ibikubiyemo ibikureba mu buzima bwawe ibikubiyemo uvuka kugeza witaba imana bakagushyingura Islam biruzuye ntago rero Islam ikeneye mu byukuri abavumbuzi ahubwo ikeneye abayiga ikeneye abayimenya kubera iki Allah tubwira ko ni fitratullahi lati fatara nasu alayha ni kamere Allah subhanahu wa ta'ala ni kamere ni originalite imana yaremyemo ibiremwa byayo cyane cyane abantu inna dini inda Allahi al-islam idini kumana ni islam kubuyirimo rero utazi ibyo usabwa ku ruhande rumwe bigutera igihombo muri yo rero muri yo ntangiriro hari ibintu abasilamu basaba abashekuza kubakorera bitakabaye ngombwa ko mubasaba urasaba umusilamu kuza kukogereza umuntu wapfuye umubyeyi wawe yitabye imana ni wowe umuzungura ni wowe usigarana umwanya we kuki wifuza ko njyewe nza kumureba nkamutegura kuki sutabizi kandi wemera imana ukemererwa Muhammad ngwino dusomere hakika bigenda gute wabyaye umwana wamwibyare Allah yamuguhaye buriya abashehe babashije kumenya ubu burangare mufite bajya abana bata amafaranga menshi hakika ni wowe uyikora ibigenda gute ni ikintu mutume yakoze uri umwisilam wagombye kuba ukizi ngwino usome idua ngwino usarishe uretse swala ya jama gusigira imam ariko ni wowe bazagusarisha aha rero nagira ngo byisobanukirwe isomaho riganisha abantu babyumve kugira ngo ejo nintangira kwigisha kimwe ku kindi nkatanga n'umwanya kugira ngo duhane ibitekerezo ntabwo ari ikintu wiguye umunsi ngo ejo ugisige bishaka kugenda ufata icyiciro kandi nibutsa abayisilamu ko twe twize muri za kaminuza ariko kaminuza nkuru muri kaminuza zose ni mwa Muhammad yadusigiye ni umusigiti hano wa Abubakar yigiye idini niho Umar yigiye idini cyangwa ntabwo ari byo hari universite mwumvisha barabasaba babizemo bigiye mu musigiti ubuzima bwose ubutabera imikorere n'imikoranire intumwa y'Imana yabigishije mu musigiti bishaka kukubwira ngo ushobora kwigamo ukabasha kubona icyatuma wakemura ibibazo byawe by'ibanze mu muryango wawe bisaba rero ko abantu bitabira ikindi hirya abantu bagendanye n'ibibazo tufite nonese abana batoya batari bagira icyo babazwa bari igidini cyangwa baratozwa wowe urabazwa ntushaka kuryiga muri make rero fitihi ni igice kimwe mu bice bigize amasomo twita amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala aboneka mu cyitwa sharia nabi Shuayib alayhi salatu wassalam yagiye rero kwigisha abantu aho bari bateraniye abigisha ibintu bitatu abye ati mutunganye swala yanyu mwirinde kwiba mu minzani kandi mwirinde abantu bafite intege guhutaza abandi kubera ko lejime yari iriho icyo gihe imibereho yari iriho icyo gihe abanyantege bahutazaga ba bandi badafite intege zo kwirengera arangije arababwira ati ibyo abigishije abantu ntibabyakire arangije abyira imana ati famaha ulai qaumun la yakaduna yafqahuna haditha ya rab aba ni bantu ki
batifuza gusobanukirwa n'amagambo y'Imana mbagezaho ngiwe wani nabi shwaib kubera ko igeje barambye ati swala yawe aya mategeko yawe niyo swala yawe nije kutubuza ibyo badata bakoraga bishaka kuvuga ngo bibaga mu minzani cyari cyaha gikomeye cyane bibaga mu minzani umuntu yabafite imari nimba ari ikiro akagupimiriro wavuga akaguhutaza imana rero imanura amategeko aharamisha ibyo bintu aya babyiye bajya mu kirero mbya ati ayo mategeko uvuga ni swala yawe uri kudutoza ni iri kutubuza ije kutubuza gukora ibyo abakurambere bakoraga amategeko rero idini ryubatse ku mategeko narakosore bamwe bafite ariko abantu begerane hano nkosore na babandi bafite imyemerere ko idini ryubatse kuri tauhid ntabwo idini yubatse kuri tauhid idini yubatse ku mategeko ko tauhid ni ukumenya imana ukanayimenya ko ari imana imwe ukayiharira ibikorwa byayo n'icyubahiro icyo rero tucyubakiyeho idini abo twita munafikuna abo twita indyarya byatugora kuvuga ko atari abayisilamu beza icyo kintu nagira ngo mbyere babandi icyo kintu bagikosore tauhid imyizerere bimaze kwizera binozwa n'amategeko dore kumvikana abayisilamu imaze kumenya imana kugira ngo ugaragara ko ayimenye ni uko ukora amategeko yayo kuko ngeshe wakubyira umutima wanjye ko nemera imana kandi ndi umwisilamu hari aho wabisomye se ko bihari ahagaha abantu baza hano mu musigiti hashobora kuzamo n'abatari abayisilamu si ngombwa kubyira ati ndi umwisilamu kandi ntiwamusohora ariko iriya swala iriya zaka iriya hijja ariya mategeko niyaza kugaragaza ijtihadi ye umwete we kugeza ubwo bamushyira kuri sondage kwitwa ngo yemera imana kubera ko afite tauhid nzima kandi arubaha n'amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala idini rero ni amategeko isilamu yubatse ku bintu bitanu kimwe ni shahada zingahe ebyiri kabiri ni iswala zingahe eshanu ushaka sari ushaka bireke ni inshingano yawe imana yaguhaye gusari nine ni ukwigirira neza kubireka ni ukwiyemeza ko Allah aguhana ni brother fair urimo gukrea gatatu ni zaka yo mu Rwanda yarahagaze abantu baze kuyitanga ngo babuze abo bayiha kabona umuntu yanze gutanga zaka iswala zaka yatumye Abu Bakar Siddiq ajya mu rugamba rwo gusubiza abantu ku murongo w'idini abantu banze gutanga zaka kane ni sawumu gatanu ni hijja ibyo bintu bitanu ni amategeko atsinze ba turi kumvikana kimwe gusa kirimo shahadatayn nicyo kirimo ya tauhid abantu barayivuga mu gitondo arayivuga mu gitondo saa sita akayita arayivuga mu gitondo ninjoro bamuha ikoti akayisigaho gaho hanyuma intumwa y'imana muhammad iti nimubona umuntu asari gatanu ku munsi uwo muntu muzahamye neza ko ari umwemeramana kuko gusari ntibyoroshye kuko ari itegeko ntako guhamya ko imana ari imwe wabivuga ushobora no kwivugisha umunwa umutima utabyemera ashahadu ashahadu mu cyaro aho dukora da twahoraga na bagatora ashahadu mu gitoro mugahura basinze erega burya ntabwo twari twabisobanukiwe ariko ntabwo umuntu yasari swala ze ngo atange sadaka ze ngo uze umubyire ngo ntabwo ari mu idini ko niyo ntabwo bikorwa na buri wese ariko ashahadu wari wese yayivuga ugize amahirwe arayivuga rero ikamurikira umutima we kugira ngo bya bikorwa bitangira kube update bitangire kugenda bikurikirana
Aharero reka ninjire mu somo hano ni imanura natangaga kugira ngo mumenye impamvu abantu baza kwigisha idini. Ngende shehi wacu nta kintu kidini ntakora mu muryango wanjye. Ariko wowe birakugoye urampamagara uranyishyura. Koza umuntu wapfuye. Wowe ubwawe uri yuhagira nuri wapfuye wagombye kuguhagira. Ukamambaga goze mwuhagira. Ukama 2020. Jya ujinga kwa nini hautaki ntushaka kwiga hanyuma ngana kuri iyo mpanuro mwibuke ko intumwa y'Imana Muhammad nawe yigishwaga Allah yoherezaga Jibril akamusomesha Quran akamwigisha muri periode zinyuranye allamahu shadidul quwa nawe yarigaga worosha kuba mu Islam utiga Nabi Muhammad wabwigishije yarigaga. Aha tumeelewana? Byumvikanye waga. Kandi ntushobora kwigisha umwana wawe n'umudamu n'umuryango wawe ibyo utazi. Isomo rero rya mbere muri fiqh rya mbere ryubakiyeho ibi byose tuza gukora ku musigiti. Ryubakiyeho imyemerere n'imyizerere dufite babyita tahara at-tahara fi al-islam isuku muri islam jeje mu ndi kuvuga byumvikana tahara fi al-islam ni isuku muri islam kuko abanyarwanda bafite isuku abayahudi bafite isuku abakristo bafite isuku abanyaburaya bafite isuku ariko Islam nk'ikintu nka systeme Imana yashyize ku isi kugira ngo ifashe abantu kumenya Imana no gukora ibikorwa bitunganye. Allah yaravuze ati isuku kwisukura bijyanye n'amategeko y'idini ya Islam bitandukanye no kwisukura bijyanye n'imico n'imigenzo y'abantu. Abere kumvikana mu migenzo y'abantu arabisukura akagenda koza agapande ku mutwe. Natanguriye nk'abadamu bakunze kwambara bya bisatsi. Akubwiye ko kuva wishyize ku mutwe amazi atajya mu mutwe. Ni imvura iguye arwana n'umutaka kuyitwikira. Kandi nawe ari isukuro. Sibyo? Nawe ari isukuro. Ntabwo rero bikwiye ko abantu bakora isuku nk'iya kara gasimba tubane nako kitwa injangwe. Injangwe irangije gukora imibonano na mugenzi wawe ngo nayo ijya gufata tohara ikiziringa mu ivumbi ikikurunga mu ivumbi. Tohara hano fil islam ni tohara mashru' fil kitabi wa sunna, ni tohara tusanga muri Quran, ni tohara dutozwa n'intumwa Muhammad. Hanyuma abamenyi batari banaboneka muri iki gihugu dushobora kuba dufite ikinyejana kugira ngo bazabone iki abamenyi abo twitwa ba imam bakadusobanurira ayo mategeko. Numva ngo sahih muslim, sahih ya bukhari, imam shafi, muri kubyumva ba imam fulani bavuze gutyo babasobanura ibyo intumwa y'Imana yasize isobanuye kugira ngo bibashe gufasha generasiyo uko zijya gute zisimburana. Umwisilamu rero kwisukura ni itegeko mu buryo bw'amategeko bavuga ngo atahara wajibun. Iri jambo naryo ryakoreshejwe nabi mu banyamategeko muri iki gihugu. Ikintu wajibu. Wajibu fil kitabu wa sunna. Kiri ngombwa ko tugikora muri Qur'an tugikora no muri sunna z'umwa Muhammad. Ku mwisilamu w'umugabo n'umwisilamu w'umugore ku mpamvu zabayeho yewe ni isuku. Isuku ni igice kimwe, ni igice, ni inusu. Ukangoresha iryo jambo ni inusu cyangwa ni igice mu bice, ni kimwe cya kabiri cya Imana, ni igice kimwe mu bigize imyemerere n'imyizerere. Kuba ngo nasuku ufite
na imani yawe iracagase. Turikumvikana. Nimba isuku yawe ituzuye na imani yawe igizite iracagase. Nimba isuku yawe yuzuye imani yawe irimo iragenda igirite yuzura. Hanyuma isuku ni fondasiyo, ni umusingi, ni kondisiyo. Ni kondisiyo yibanze kugira ngo ibada zose dukora zigire agaciro imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yana magambo abiri ngo musobanukirwe. Isuku ni igice mu bice, ni igice kimwe cyaki cya imani. Na suku ufite mu kinyuranyo na imani ufite cyangwa imani yabagize ite yagabanyutse. Sawa, cyo kirumvikana. Nimba isuku yawe ituzuye na imani yawe ni igice. Nimba isuku yawe yuzuye imani yawe iri mu mwanya wayo. Muri kubyumvikana. Hanyuma kugira ngo ibada zacu zemerwe imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zihe avyati ashyireho vi itizi ibada ziruzuye, ni ukuba dufite isuku. Kubera ko ibada zose zidusaba kugira isuku, zose zidusaba kujya gute kugira isuku. Nanze urugero, uvuze ngo yitoye shahada wabo uza mu idini, wabo yivuga mu buryo bwa ibada na zikiri nk'umwisilamu usanzwemo, wabo yivuga muri adhana, wabo yivuga muri tahiyat, uburimo gusukura roho yawe. Kuko amagambo aremereye intumwa y'Imana Muhammad yaravuze ngo amagambo aremereye kurusha ibiri ku isi n'isi ubwayo ni kalimatayin, ni shahadatayin, guhamya Imana imwe no guhamya ko Muhammad ari intumwa y'Imana. Amagambo aremereye kuyavuga umutima ubishaka, umutima ubusukuye. Cyo tugishyira ku ruhande, ntuzasara iswari itagira isuku. Nujya gutanga zaka hari ikintu ubusukuye mu mutima wawe, uburwayi bw'ubugugu. Nukora sawumu uzaba usukura umubiri wawe mu byaha binyuranye byajyaga muri wa mubiri biciye mu mafunguro, biciye mu bikorwa wakoraga bitari byiza. Siko bimeze, muri kunkurikira ahagaha turi kumvikana. Nujya muri hijja ukayikora neza igatungana, intumwa y'Imana iti ukoze hijja akayitungana agaruka ameze nk'uruhinja rwavutse uwo munsi. Uruhinja rwavutse uwo munsi ruranduye, hari ivumbi ryo muri tarinyota rufite, hari grisi rufite, hari zuruma rwariye. Urumva rero ko ibada za umate Muhammad zose dukora duzikwe muri Korani na Sunna, ni fondasiyo yazo ni iki? Ni isuku. Ndajya kubanza wumva icyo utarajya gutawaza. Mu bintu byambabaje bibaho ni uko umuntu ashobora kwigisha ikintu hano, wowe wicaye imbere wajya rukongera ukagiye, mwabonye umuntu wiyuhagiye angiza akongera akisiga ibyondo. Iyo tubabwiye ngo muverifiye aho mutawariza hariya, muzana imani nyinshi kurusha gusobanukirwa, rimwe na rimwe ugatawariza aho baciriye, aho bakandagiye hari umwanda, umwanda ukawuzana mu musigiti, swala banakupa zero. Muislamu nimba ushaka ko Allah gukunda, Imana yavuze ko ifite inshuti ebyiri. Izo nshuti murazizi? Inshuti ya mbere ni inshuti imenye ko ari umuntu ikora amakosa ariko ikibuka igakora tauba, Allah arakunda uwo mugaragu, aramukunda. Inshuti ya kabiri ni umuntu wisukura. Qala Allahu ta'ala fil Qur'an al-Karim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. يعني دليل كل عندي بفوز عنكم ده دليل. دليل ما يوفيس. عنكم بسبب دليل. يجيب يوم فوزني يجي. وبشو تبغى ونا الله. بشين جكوا كوريكوسا. وكمن يكو. وقوشة جه. وعكوراتاو بكوسو كاريلك. وهو سركون ده عقتي ونانده. نانده. نا الله سبحانه وتعالى. Iyo udakoze tauba ugatsimbarara ku makosa yawe, Allah arushaho kukwanga.
ariko kubera ko ari Rahmanur Rahim icyadafunga nimwe ni riziki icyadafunga rimwe na amikoro kugira ngo ya amikoro azabigihamya yuko Imana kugira imuwe wewe wanga kuyishimira noneho wambara ibyaha wambara amakosa wambara kwicumura no kuyigomekaho wanga gukora tauba kandi tauba niyo suku ya mbere cyacyumvikanye hanyuma icya kabiri ni tahari isanzwe wayuhibbul mutatahirin Allah akunda abantu biyeza bisukura ku mubiri yabo ku myambaro yabo ku mitima yabo naho baba naho batuye buriya tujya tugira ikibazo kumva ngo umwisilamu baramushore ni yaje gukora umuganda kweli oro umuntu wo gushorerwa kuya kutajya gukora umuganda sorte umuganda ari isuku ni isuku y'umudugudu nudatema ibihuru ngo wikize ibishingwe imibi zagutera ikurye ujye ikurira abana urware ube wagize uruhare mu kwangiza ubuzima bwawe Allah yaguhaye kurinda niyo mpamvu usukura aho utuye usukura umubiri wawe imyambaro amafunguro ugasukura na roho yawe ikontorora ibyo byose akiri kumvikana waze turi kumvikana turi kumvikana ariko nyumva wowe nam sante sante ndagira ngo hatagira mwowe ndo kidasobanuka iyo ni inshuti ya mbere kugira ngo Allah akurinde nuko agukunde nuko utagomba kumva kuri kamil alkamalu lillah ubutungane buhebuje n'ubwandi ngenda kosa urakosa buri wese arakosa ariko Allah gukunda iyo wikosora kwikosora ni ukureka ya makosa Allah yatavuga ati ni inshuti yanjye Allah gukunda iri kwiyeza uri gukoraza ya moko y'isuku tuziga ya suku yose hanyuma Imana ikavuga iti abo bantu bisukura abo bantu bisukura Imana irabakunda ndetse bakagira insinzi hano ku isi no kumushimiruka Imana muri Korani iti kad aflaha almu'minun abemera Imana bafite insinzi bafite gutsinda bafite falah umusaruro bafite ishani ihirwe nibavuga falah niwumve gutsinda gusa wumve baraka wumve impuhwe z'Imana wumve imigisha abikumvikana kubera iki almu'minun kubera iki imani twavuze ko kujya ngo imani yuzure nuko hagomba kuba hari mu iki isuku atahara shatrul iman kwisukura ni igice kimwe mu bice bigize imani iyo wisukura uba wubaka imani yawe kandi imani imaze kuzura uba ufite intsinzi ufite umusaruro ufite ishya n'ihirwe riva kwa Allah subhanahu wa ta'ala kirumvikana icyo kubera iki alladhina hum cyane cyane abo bantu li salati mukhashun mu sala bafite khushu iswala kugira ngo iswala yuzure ntabwo ari uko ari khushu ni uko ugomba kuba ufite isuku yuzuye ufite isuku y'umubiri watawaje wakoze istinja neza wirinze najisi zigukikije wirinze najisi zikurimo urakeye muri uko gucya kwawe imani yazamutse mu kuzamuka ufite intsinzi muri uko kugira intsinzi ufite ubushuti na Allah subhanahu wa ta'ala kuba Allah gukunda walladhina hum li zakatihim fa'ilun aba nanone ngo kuri zaka zabo bazishyira mu bikorwa bazitangira igihe mu Rwanda ntibazitangira igihe wenda aho nago twahajya cyane nimba atari mwebwe ni twebwe ariko imisoro ya reveni barayitanga kandi reveni ni umuntu ni constitution gusa reveni ni itegeko nshinga
ariko aho gusaba zaka kugira ngo weze umutima wawe weze n'umutungo wawe after aljana afite na jahannama hagati aljana na jahannama harimo imuheze n'ubushake bwe lizakati fa'ilu zaka iyo nkingi mu Rwanda ntibaho nubuza wayitanga tumubaza nimba nta nibihundi bihugu by'abayisilamu duturanye nabyo uretse ko bitaneme kuyijyana hanze iwanyu bayikeneye aho usanga umuntu aza agatanga sadaka iruta zaka buri munsi atanze 20 azanye amakaro yuzuye umusigiti hajya atowa zaka Allah ntazakubaza sadaka atarakubaza zaka kandi nawe urabizi kuyifite kandi uyitanga mu mwaka 2% by'umutungo ufite yenda za ngeka kuri iyo somo tugomba kuzari kuzaryigaho none kubera ko tujye kwiga amategeko walladhina hum li furujihim yuhafidhun nanone tiba abandi barinda ubwambure bwabo keretse kubo bashakanye nabo gusa icyo nago nkigarukaho mu Rwanda ukivuze bibi kibazo icyo nemera no kubwambure bwandagaye mu bidahenze muri iki gihugu n'ubwambure Allah turinde wallahi mu bidahenze muri iki gihugu no gukoresha ubwambure ibiryo birahenze umuceri urahenze isukari irahenze ari kubwambure ni nko kuzimya bushi keretse w'Imana yahaye hidayah na tawfiq ya imani yikuzura iswali kamurinda numutima ukaba ufite full confidence wiyaminiye ko ari mu Buyisilamu atinya Imana kurusha ibindi byose ariko umuntu umwe umuntu wishuti y'Imana ni wa undi nanone urinda iki ubwambure bwe kubukoresha mu buryo butari bwo keretse kuba bagize bate bashakanye bashakanye gute bishingiye kuri Korani na Sunna zinwa y'Imana Muhammadin abeshe baza gushaka abo bamaranye imyaka 10 bakina n'ubwambure uburyo baza no kutubya ngo tubasezeranye nko kurangiza umuhango Allah turinde cyane cyane arinda aba basore bacu batoya kuko ejo niyo mizero y'idini iyo urubyiruko rwangiritse idini baryarangiye ese ubwo waba ufite abana 10 icyenda barwaye ya ndwara yitwa bayita ngo iki ndigo bayita sida ariko ubwo mwihanga ari so gupfobya ufite umuryango w'abana 10 abana bakuvukaho ni 10 umwe niwe muzima abandi 9 bararwaye ubwo umuryango wawe ejo ufite ejo hazaza musubize abasaza musubize ufite abana 10 abahungu n'abakobwa bose bararwaye uretse umwana umwe kandi urabizi ko kadari ya Mwenyezi Mungu izitareba abarwayi rimwe na rimwe ishobora kureba umuzima tunaelewa Islam ubwambure abantu bakina nabwo cyane kuri isi turiho dusaba Imana iturinde kuko none byageze n'igihe umuntu nka Sheikh Khalid umushehe mugenzi waza akamutunga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Mwenyezi Mungu atusitire jamin ngewe murandiba undi mugabo mugezi wanjye azanye teskwiti mushyire mu bwonko murumva aho tujya ubwo rero isuku mubanze muyumve muri ubwo buryo apana kujya kwiyuhagira banza wumve isuku iki kumarira icyambere isuku iki kumarira iragwa gukundana na Allah subhanahu wa ta'ala Allah akagukunda isuku cya kabiri iki kumarira iraguha ko Allah aguha intsinzi kagushyira mu bemera hanyuma isuku iki kumarira Allah subhanahu wa ta'ala muri hadithi wa Imana Muhammad Imana avuze ko abisukura ya suku gusa imwe mu suku nyinshi dukora gutawaza bazazuka ku munsi w'imperuka babengerana nk'ukwezi kwa banduye cyangwa kwa kuze ngira ngo muri iminsi murabona ukuntu ukwezi kumurika ibyo nibyo rasulise ngo laylatu kal qamal fi laylatil badr nk'ukwezi gutanga umucyo cyane
tahara rero isuku rero icyo bisobanura ni raf'u raf'u al-hadaf nuko ikuraho imyanda ikurimo cyo ni cyambere mu cyumba wal khubuth kwikuraho imyanda yakuguye uhita kurimo cyangwa yandi kurimo yaguye ahandi kakugarukaho aho turi kumvikana gatatu uka iyo myandika ba ifatika hisia uyibona akaba ni myandi idafatika udashobora gufata mwisilamu yose ayikuraho imyanda rero ifatika ni iyihe ni imyanda muzi ituvamo nidukikije ifatika ku umuntu ayikoramo akavuga ati yatakaje isuku imwe kuvamo indira gukikije igukikije ni iki nibizinga nko kuba wari kwegera kibambasi kiriho na jisika kujyaho nko kuba wabaga inka inka amaraso yakagira ate kagutaburukira ariko hari ni kuvamo kwihagarika kwituma ibisanza ku badamu imihango iribarimo ubwo rero ukora isuku wirinda iyi kuvamo ukirinda nituruka nigukikije kwita kujyaho mu buryo bufatika no mu buryo butajya gute budafatika abikumvikanye ibyo gibyo isuku muri islam irimo ibice bibiri ni naho somo nateguye umunsi nuko ari isuku byumenya kugomba gukora isuku ahantu hangahe habiri ba islam turi yuhagera nta muntu utajya kwihagira ngo ajyane n'icyangwe keretse bake barikuba baritsirita turi yuhagera tugacya pe ariko nuko ushobora urabona imodoka nuko ushobora koza karikasi y'imodoka y'inyuma ukibagirwa ko imodoka ari moteri abatunze imodoka shafe so ntuzitunganya buriya iyo wavuze imodoka wavuga cya kintu kimbabura cy'inyuma imodoka ni moteri na bini adamu umuntu ntabwo ari no karikasi ureba umuntu ni umutima kubera ko umutima n'ubwonko nibyo bikontorora umuntu akaguru ntikagira n'umutima utavuze ngo genda akaboko ntikazamuka ubwonko budatekereje ngo by'umutima ngo kaboko zamuka kwiyuhagera rero ukafata uburoso ugakuba abandi bakagenda n'ibiti mu isoko n'ahandi yes nibyo ni byiza babikore ariko mbere na mbere mubikorere kucyo twambariyeho isuku refite ibice bibiri igice cya mbere ni isuku igaragara igice cya kabiri ni isuku itagaragara isuku igaragara tuzayiga cyane uyu munsi turibanda ku isuku itagaragara muri tawhid twiga ko Allah subhanahu wa ta'ala mu mazina ye ni ar-raqib full control a controller buri kimwe cyose mu basoma Quran Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum la ta'khudhuhu sinatu barakallahu fikum ya ayra komeza sadaqallahu alazim imana ni imana imwitanga ubuzima igatanga n'ubugingo ishobora kuguha ubuzima ikakwima ubugingo sinzi mu mwumva ikinyarwanda murashobora kuba ari muzima ariko yaramugaye umuntu ashobora kuba ari muzima afite uburwayi runaka aba niwe utanga ubuzima buzira umuze agatanga n'ubugingo ubugingo ni ukuvuga ngo ni ukubaho igihe runaka igihe cyazagera ukagenda la ta'khudhuhu sinatun wala nawm aba ntasinzira ahora agenzura musuku rero wowe utagenzura nanjye ntagenzura igenzurwa na Allah subhanahu wa ta'ala icyo ni igice cya mbere isuku itagirite itagaragara njye niyuhagiye urabibona nawe wiyuhagiye ariko hano ku mutima uzibirimo uzibirimo iyo rero isuku itagaragara ni ugusukura roho yawe
uyesaho imyanda ikurikira uwa mbere kufuru tugize amahirwe Allah ametuongoza Allah yaratuyoboye turi abayisilamu ubwo kufuru naho duhurira nayo si byo abayisilamu eh Allahumma inna na'udhu bika min al-kufr Allah turinde nubu eh no kumuhakana aturinde ubuhakanye sawa isuku ya kabiri nukoza umutima wawe ukaweza neza ko ukamenya mu mutwe yako mu mutima wawe nta gatonyanga kashiriki karimo ubizi cyangwa utabizi ahagaha umuco w'abanyarwanda umuco w'abanyafrika ubimbogamizi aho umuntu aterekwa ubwanwa sona kambara ikanzu nziza agatawaza yewe na wa muswaka kawukora agasari ako rimwe rimwe akaba yaza gusari yambaye impigi yambaye impigi yambaye inzarati yambaye ibintu by'amahirwe akaza gusari azi neza ko nibikomera ajya kwashaka mwandikira agapapuro gatuma ibibazo bye byoroha akajya tubibwirwa niki tubigirwa ni yagize ikibazo ngo yabango nibyakwabo byakwabo so nibiki nibura ntibavuze ngo niwabo ahubwo bavuga ngo nibyakwabo libiki ibyo byakwabyakwe turi ibiki nibyiwabo sawa ngo mwabyumvise ndi kuvuga shirki yaba nini yaba ntoya iyo uyikuyeho ubusukura ki iyo wirinda shirki ubusukura iki roho yawe kandi Allah yaravuze muri Qur'ani ko Allah tajya babarira inna Allah la yaghfir mukuri Allah nababarira man yushriku bihi shay'a kuyibangikanya n'icyari cyo cyose wa yaghfir ma duna dhalik ariko ashobora kubabarira ibindi bitari shiriki liman yasha kubushake bwe shiriki mutume Muhammad shosema kavuga ati shiriki ihambaye ariko itabonwa kandi ntoya ariya gukorera ijisho Qur'an kavuga iti alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un abo bari hehe fawailu lil musallin wa irihano bikomeye biri kubasari byari iyi swala yabo batayubahiriza alladhina hum an salatihim sahun iyo batubahiriza iswala zabo bakayirengagiza bakayitakaza bayitakaza bari muki mu nyungu zabo mu marangamutima ibi nigeze kubivuga abantu bashaka kwicara bareba umupira nanjye nkunda umupira kigiyemo ntikigiyemo kigiyemo ntikigiyemo haya la swala ilapita kadikama swala bigatambuka kigiyemo ntikigiyemo yanaza akaza umutima uri muri sare mu musigiti hari umubiri gusa abona batakaza swala Imani kamari kwa fati alladhina hum yuraun baza gukora ibikorwa byo kwiyegurira imana gusenga imana ibikorwa byiza ariko bakabikora umutima wabo utabyakira neza ahubwo ari kugira ngo bereke abantu ko eh bereke abantu yuko bakoze ibintu bidasanzwe riya nayo ni shiriki iyo ni indwara uwo ni umwanda wakangaye Luqman yabyiye umwana we ati ya bunayya la tushriku billah mwana wanje ntuzabangikanye imana inna shirika kuko kubangikanya imana la zulmun azim na mahoga hambaye nayo vishije ubonye rero umutima na shiriki irimo hita wumva ku mutima wawe ukeye iyo ni isuku ikomeye ya Islam kuri n'environnement turimo kuba umutima utajya muri shiriki kuri umuti ni umutima utajya muri shiriki ni ikintu gikomeye cyane kabiri gatatu an-nifaq inwa imana muhammad yajya kivuga iti allahumma inna na'udhu bika min an-nifaq wal kufur allah uturinde nifaq
uturinde na kufu. Umuryango wa nifaka urafunguye nta muntu utawinjiramo keretse Imana yahaye tawfik. Nifaka ni iki? Uburiganya, kwereka ibyo abantu ibyo utemera mu mutima. Batangiye kugaragara intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, abantu bayicaraga imbere baje kwiga idini. Imana yigeze kumuha urutonde rw'abanafiki 316 fulani ni umunafi muri wahayi. N'abataritaba Imana abyira uwitwa Hudhayfatul Yamaniya wari umunyamabanga, waramubwira ati mushobora kuzapfa ariko ngiye kukubwira ibanga uzariba iki. Fulani ni umunafi, 316 n'abangahe bamusariraga inyuma. Bijya kugaragara neza ko bahari bateye Umar ibn Khattab inkota ari muri ruku cyangwa ari muri sijida. Uko niko n'abandi bayobozi b'idini bishe nifaq. Umuntu akaza mwirebere uwisilamu ku birango, ku ngofero, ku kanzu, murewe umusilamu ku by'umutima we wera, kuri adabu ye, ku bikorwa bye, iby'idini n'ibitari iby'idini. Ariko nimurebera gutya Imana iti innal munafiqina la fi darkil asfali minan nar hum fiha khalidun. Abo banafiki kubera icyaha bakora cya nifaq, kubera uburemere bwacyo, Allah azabashyira mu ndiba y'umuriro. Hum fiha khalidun, niho bazabiteka. Allah turinde nifaq inshallah, turinde n'abanafiki. Iyo ni uwo n'undi mwanda, iyo ukora isuku yihishe uba wisukura. Khiyana cyo ni icya gatanu. Al-khiyana ubuhemu, nawe bivuze ko mbivuga mu giswahili. Khiyana ubuhemu, ubuse uyu muntu nguriye amazi afite khiyana kuri njye, sawa, ariko bagiye agafata ka gashinge agashyiramo uburozi kugira ngo anyirenze. Sanafanya khiyana, ahemukiye umuryango wanjye, nawe arihemukiye, ahemukiye n'idini n'igihugu, rimwe na rimwe ashobora no kumugeraho ingaruka, si byo? Siko bimeze? Yakabaye amazi yayareka, si byose? Khiyana ni urugero ntanze ariko kuri bayazanye Allah bongerere. Khiyana ni igikorwa cy'ubuhemu kitagira formire ariko kigira ingaruka ku muntu wagikorewe. Urugero, umuvandimwe uragira umbwira uti abana baraburaye, ebana iko perfume moja ni igihumbi, agakora mu mufuka akakiguha muri babiri. Muri bangahe? Babiri. Ni Imana ya kangahe? Ya gatatu. Na ibirisi iri kubirukanga inyuma usikimurudushiye. Iminsi yagera tinipelefu moja macya gihumbi, ngo njyewe ngo wallahi ngo wibeshye ba nge nagukwepesha amafaranga ukamuhindura nayo nayo, mukajya kwa imamu bikanga, mukajya mu musigiti bikanga, mugahamagara inshuti bikanga, mukajya mu bunzi bikanga. Itegeko ryamara kukudanangira uti noneho mutwunge nyatangi. Khiyana mu byaranze intumwa y'Imana Muhammad nuko yitwaga Sadiqul Amin. Yari umuntu wizerwa na buri umwe wese, yizerwaga n'abayisilamu, akizerwa n'abatari abayisilamu, abakuru n'abato, bamwita ngo ni Sadiqul Amin, umunyakuri, umwizerwa w'umunyakuri. Khiyana rero ni mukhalifu al-haq, ni ikinyuranyo cy'ukuri. Iyo ugifite mu bikorwa byawe ndakeka kwiyuhagira ntabwo birakugira mwiza imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nawe urabizi ko umutima wanduye nicyo kintu, wakabaye woza umutima wawe ukireka, hanyuma warangiza ukoga ugatabaza ukaza mu musigiti. Ariko nimba uza mu musigiti kirimo n'ubundi bikuzanye umusigiti, urabona zeru kuko roho iranduye. Inna Allaha tayyib, Allah ni mwiza. La yuhibbu illa tayyiba, ntakunda ibibi uretse ko akunda ibyiza Allah subhanahu wa ta'ala. Turi kumvikana na Isilamu. Iki kintu nagira ngo mucyumve cyane, ni isuku ndi kwigisha, izi ni detail ndi gutaka kugira ngo musobanukirwe umwanya isuku ifite, icyo twita tohara, kwisukura. Ubishyira mu ndi mushaka bipfa kuba bigusukura. Zulma, zulma na khiyana birasa, cyane ko zulma yo igira n'ingaruka ku wayikoze
ikagira ingaruka ku wayikorewe ikagira n'ingaruka muri societe amahugu guhuguza umuntu kintu cye ibi ni ibintu bimwe mu byo mutume yaciye mu bayisilamu muri akida ye muri tawhidi ye mu murongo we muwamwemeraga imaka bazaga mu idini kwe ko isilamu iri guca zulumu umunyantege guhutaza umunyantege nkeya agamire kumuhuguza zulumu rasulu akavuga ati unsuru akhaka zaliman aho mazulumu rokora mugenzi wawe ahuguza cyangwa ahuguzwa abasahaba baramubwira ati gute ya rasulallah ko shimye kuhuguzwa we ya yarokorwa kanarengerwa uhuguza we ko shimye kuhuguza yakumirwa uhuguzwa we twa arabyira ati uri uhuguza mu mubuze guhuguza abandi hanyuma wahugujwe mu muho uburenganzira bwe icyo ni kinini mu burere mbonera dini mu muco muri Islamic education mu bijyanye n'umuco ahari ho zulumu iboneka aho ushobora kunyura ku muntu ukuruta n'umusuhuzi ukanyura ku muntu utwaye imodoka n'umusuhuzi ugashaka ko ari ukwirukanwa bosi salamu aleikum zulumu ntabwo ari ikintu gito umugore agahagarara ukicara ngo niko umuco w'abanyarwanda ubivuga umugore akagenda muri bisi ahagaze wewe wicaye usoma igazeti kandi uzi ko Imana avuze ko ari umunyantege nke aba birikumvikana ugasangira n'umwana ntumutoze umuco ukamufata nk'umuntu mukuru ngira ngo zulma tuzayigarukaho mu masomo yacu ari imbere ariko iyo wirinda zulma uba wisukura ntabwo ari byo uba wisukura kandi isuku ibonwa na Allah subhanahu wa ta'ala wenyine njye ntabwo nayibona biri muri ilmu al-ghayb kuko Allah ari ureba imitima yacu aha niho intumwa y'imana yanabwiye abayisilamu irababwira iti inna Allah la yanzuru ila suwarikum Allah ntabwo areba uburanga bwanyu ko areba umwarabu w'umuzungu umwirabura w'inzobe Allah ntabwo akeneye kureba ibyo wala ila ajsadikum ntabwo Allah areba physical inyubako y'umubiri wanyu ayi munini muto arabyibushye arananutse ibyo Allah ntabwo abireba walakin yanzuru taqwa fi qulubikum ahubwo areba gutinya imana biri mu mitima yanyu arangiye avuga ati wabitaqullahi tatma'inu qulubu salihin gutinya imana bituma roho z'abatinya imana z'abagaragu beza zitekana umuntu wari ikiro cy'umuceri n'uwariye kontineri bose umutima utekanye ushimira imana bose bariye kandi babyibuha kimwe ntawe unanuka kubera ko yari irobo gusa nta n'ubyibuha kubera ko yariye kontineri wasanga uwariye kontineri afite inzara irutuwe undi wariye irobo y'umuceri igihe umutima we uri stabilite utekanye ushimira imana subhanahu wa ta'ala bayisilamu njye tujya twibaza hari ahantu muzi inshishi zikora shishi zikora he mu Rwanda ni zihari zijye muri supermarket wahahe wese kuhaha nazo zikabaho murumva ya urugero ndi gutanga izi shishi bazita mu giswa ngo ni sisimizi zigiye walayi mu isoko guhaha buri mudugudu ugize u Rwanda ni ishishi zikajya mu isoko n'ambaraje n'amagurira abanyarwanda twahunga ariko kubw'imuwe Allah subhanahu wa ta'ala ishishi zirarya nawe ukarya ukanamena n'inyamaswa zikarya kuvuga ati alhamdulillah ugashimira imana bikaba ingume ahubwo ukirukanka inyuma yo guhuguza intumwa y'imana yaravuze iti ibuna adam mwene adamu mwumva mureba harimo njye wicaye imbere yanyu aba amuhaye ikibaya cya zahabu mu gitondo yifuza ikindi aba yamuha ikindi bugacya yifuza ikindi yamuha ikindi akanacyaka bugacya yifuza icya kane ariko Israel yaza n'urupfu igihe cyagera yamutwara amutwara bya bindi byose abisize nta na kimwe ajyanye cyangwa ariye ngo arangize zulm n'ibindi byaha bikomeye cyane n'ibyaha byoroshye isuku rero igaragara isuku yihishe nicyo gicyo nibyo Allah yavuze muri ya aya ngo inna Allah yuhibbu tawabin Allah akunda abantu bakora tawuba
yukora tauba uba wisukura nibwo buryo yukora istighfar uba wisukura nibwo buryo yukora zikri ala bi zikri la tatma'inul qulub yusingiza imana uba wisukura alati mukuri gusingiza imana kuyibuka zikri yandi dukora bituma roho itekana ubwo nibwo buryo bwo kwisukura hehe kuri yasuka itagize ite itagaragara yumvikanye dukore zikri dukore istighfar dukore tauba kwa sababu tuko binadamu turi abantu ubayeho udakosa ntago tura kuri nosi Allah ashaka kandi ajya kugutuza atari hano imitima yacu irandura hari byinshi biyanduza amarangamutima amarangamutima yanduza imitima yacu dukore tauba rero kugira ngo dukore tauba dukore zikri dukore istighfar nibwo buryo bwo kwisukura kwisukura rero muri Islam ni ukwiyezaho imyanda yakubayeho igukikije cyangwa ukikuraho indi myanda ikugwaho nk'ibizinga natanze urugero ushobora kuba gitungo amaraso akagutarukira ushobora kwihagarika umwanda ukakuvamo ukagera hasi ukakugarukaho aba biri kumvikana icyo ni ikizinga kandi ni natsi ni nayo mpamvu intumwa y'Imana Muhammad itubwira muri hadithi igira iti al islamu nadhifun islamu ni isuku wa islamu utari smart uri umwisilamu uri ikibazo sinzi ba turi kubyumvikana tubivuge mu ndimi z'iki gihe nimba utari smart udakeye mu mutima udakeye ku mubiri uri ikibazo mu idini islamu ni isuku fatana vafu yani amri ya mtume ni amri ya rasul ngaho mwisukuri inna la yadkhulu aljanna kuko nta uzinjira muri aljanna illa nadhafin mushrik ubandikanye imana nazajya muri aljanna uhuguza atarasubiza amahugu nazajya aljanna wa wundi wihagarika ntamenye ko yihagaritse ntamenye uryo yirinda umwanda akaza gusara iswali kangizwa n'umwanda wamuvuyemo cyangwa yakuye ahandi iswali kangirika ya swali shaka kuba impamvu y'ukuzayihanirwa aho turi kumvikana fatanadhafu yani vuga inwe imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dusuk tugana ku musozo ibyo navuze byasobanutse mbere gusobanuka ngiye rero gukora conclusion ngiye gukora umwanzuro isuku gice cya kabiri ni isuku igaragara buri wese abona ko umuntu yayikoze ni nayo mategeko tuziga cyane kuko umutima wo tutawukontorora ukontorwa na Allah subhanahu wa ta'ala twe tuzibanda cyane aho twebwe tubasha kuba wabya mugenzi watanu aguhanoze neza iyo suku igaragara ikorwa ahantu hatatu ikorwa ku mubiri w'umuntu ku myambaro ye ndetse n'ahantu atuye akorera gahunda ze umubiri w'umuntu ni umubiri wose awukoraho isuku kwiyuhagira no gutawaza ndetse na tayamamu y'amazi yabuze isuku y'imyambaro niba uvuga imyambaro ubwo wumve matoro ryamamo ishuka biyorosa uburingiti n'imyambaro wambara kuko hari igihe umuntu ashobora kuryama ahantu hari najisi kandi yavuye kwihagera akagaruka akaryama hari najisi kubera ko atasobanukiwe uburyo bwo gusukura matora matora se murazifura kandi rimwe rimwe bajya bazanduza mu banyarwanda mu mico yacu arijye bazanduza zose murazifura ngwino w'igidini umenye uko ugomba gusukura matora nyiyo yagize icyo kibazo icyuma imyambaro navuga imyambaro niba ikikije umuntu akoresha inkono isahane imbwira igasahanu ingurube injangwe aho hano hasukurwa ate kuko ni bimwe mu byunganira imyambaro umuntu aba yambaye aya ni amategeko tuzareba ahantu aho utuye mu cyumba cyawe umusigiti umudugudu harasukurwa buriya watubwiye ngo tujye mu muganda
bo baduhe itegeko ariko twe tumaranye imyaka myinshi intwa y'Imana yarayidutoje. Isuku rero ni fondasiyo y'idini. Kuko idini ryubatse ku kintu cyitwa isuku. Isilamu ni isuku. Ni isuku mu mutwe, mu myumvire. Ni isuku mu mutima. Ni isuku ku mubiri. Ni isuku mu byo uri gukora. Isilamu ni isuku. Muhoza wari kwisukura. Kubera kugira ngo tubone aljanna nuko tuzaba tufite isuku. Yuzuye kandi itunganye. Intumwa y'Imana iti la yuqbalu salatu ahadukum. Izi swala tuza gusari eshanu ku munsi. Iswala dusari za sunna kiyamu layl. Nta nimwe yemerwa ku muntu wese uyikoza adafite iki za suku zose twavuze yamoko y'isuku. Ngaye bazuje mu swala Allahu akbar. Naka ndamwanga ndamukubita diru muhombye asubire kusuka mu mutima birimo ndamwanga ejo ndamwanga umwaka ukaza ndamwanga ntabwo roho nafsi y'umwemera mana wemera imana ni umwa Muhammad igi bakabati ku rwango nabwo iba stoke y'urwango ngo buri munsi stoke mu rwango urwango roho urimo kwanduza roho kurimo kwishyiramo ubugome. Turikumvikana Islam. Turikumvikana. Ni nayo mpamvu intumwa y'Imana avuze ati birashoboka ko abantu bagirana ikibazo. Iminsi itatu bagomba kuba bagikemuye. Yaravuze ati nimugira ibyo mutavuga rumwe. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Nimwagira icyo mutavuga rumwe. Mubisubize ku Mana intumwa y'Imana Muhammad ibaho umwanzuro. Ariko ndamwanga. Ejo ndamwanga. Ndamwanga ukasara umutwe ukirabura ni ikibazo. Murambabara kuri yo mvuga nkoresheje ndakeka yumvikana. Kubera ko roho yanduye ntabwo yatuma umubiri ucya. Ubwonko bwanduye ntabwo bwatuma umutima utekereza neza. Siko bimeze. Iswala rero y'umwisilamu nishobora kwemerwa nyirayo agafite iki isuku. Yoni riwaye nwe Imana Muhammad hadith yakira na Abu Hurayra. Abaza gusari rero twisukure. Twisukure sukuri physical. Isuku ifatika wiyuhagire ukarabe ariko niwibagirwe gusukura aho mu gicumbi kiki. Cyaho Imana cyaho nwe Imana avuze ati Imana nireba amasura yanyu. Nireba imibiri yanyu. Abwira reba ubugandukira Imana biri mu mitima yacu. Gutinya Imana biri mu mitima yacu. Ya gutinya Imana. Ese uravuga kutinya Imana wanga mugenzi wawe. Uratinya Imana mugenzi wawe umufitiye ishyari rimuhombya. Swali usara umutwe wiraburi. Abantu bazabona ko wasaye. Ariko Imana iza izi neza ko ibi byiri gukora n'umutima bihabanye. Nabyumvishe no mpamvu idini yacu. Ibada zayo zose zubake kuki? Kuki? Kusuku. Soza rero ndabagira inama nanjye niretse kurushaho gutinya Imana subhanahu wa ta'ala dutunganya isuku yacu neza kubera yuko Isilamu ni impano Imana yaduhaye wel uyirimo kubwa ubushake bwa Allah subhanahu wa ta'ala byakabaye byiza ibiri imbere bihura n'ibiri inyuma kuza tumena amazi y'umusigiti tubyigana ku matuwarete yes ni isuku ariko utarinjira tuwarete ubanze urebe ko na hano najisi hano yavuyemo utari uhagera wikoraho ijanaba wikora ubanze urebe ko najisi hano itavuyemo. Niyo mpamvu Allah yavuze ati kad aflaha almu'minun bafite intsinzi n'umusaruro abemera Imana alladhina hum fi salati mukhashi'un imitima yabo iratekanye bafite akida bafite gutinya Imana iciye bugufi iyo ni condition ya mbere
hoshu rero ni kimwe gitumara nafsi ituje urya bike alhamdulillah urya byinshi alhamdulillah urya n'ikibazo n'umuntu kiritura kuramwe imwe y'Imana idutegeka gute kuri icyo kibazo tugikemure gute Allah rero aduhe kugera umwanya mwiza mu dini kandi aduhe isuku mu mitima yacu no ku mubiri yacu hanyuma aduhe no gutinya Imana byo bizaduhesha iherezo ryiza abantu ku isi no ku munsi w'imeruka اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنك كريم عفو تحب العفو فاعف عنا وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا ربنا يصل علينا ولا تعسل علينا اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونعوذ بك من كل بلاء الدنيا اللهم إنا نستعينك ونستغفرك نعوذ بك من كل بلاء الدنيا اللهم إنا نسألك العلم نافع ولسانا صادقا وقلبا خاشع وجسما صابرا يا نعم المولى فيا نعم نصير غفرانك ربنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بفضل سبحان ربك العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته